Nitwa Ismael Mwanafunzi. Iri ni ijambo ry'Imana ryanditswe muri Bibiliya yera mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 19 umurongo wa 24 kugera kwa 27. Mu nkuru ushobora gusomera umwana muto mu rwego rwo kumubikira ngo asinzire. Iyi ntabwo irimo. Ni inkuru ivuga ku irimbuka ry'imijyi ibiri, uwitwa Sodomu n'uwitwa Gomora. Ziri mu nkuru ziteye ubwoba ziri muri Bibiliya. Inkuru zivuga ku mijyi yagiye irimburwa n'ukuboko kw'Imana kubera ibyaha by'abayituye. Imvura iragwa, isi ihinduka nk'inyanja. Hari abantu bigeze gukora ibyaha, Imana ibarimbura ikoresheje amazi. Abanyabyaha barashira. Abandi bo mu mijyi ibiri yo mu burasirazuba bwo hagati, uwitwa Sodomu n'uwitwa Gomora, umuriro uturuka mu ijuru urabakongora. Imana yaboherereje imvura y'umuriro. Hari n'undi mujyi witwa Yeriko, wari wubatse ufite uruzitiro rw'amabuye rukomeye cyane. Ariko kubera ko abari bawutuye bari baragomeye Imana, kandi Imana ishaka kuha abantu bayo b'intungane, abo bantu bayo bavugije amahembe arindwi, amabuye ararindi mukarashira, umujyi ujya ku karubanda. Kuvuza amahembe byonyine, inkuta z'uwo mujyi zirarindimuka. Abantu b'intungane barawinjira. Izi nkuru dusoma muri Bibiliya ni impamo cyangwa ni amateka yabayeho? Niba Sodomu na Gomora ari imijyi yabayeho, ahahoze imijyi ubu ni hehe? Hari iki? Ibintu nk'ibi ngibi byagendaga bite? Uyu munsi hari abahanga mu mateka ndetse no mu birebana n'ibyitwa ibisigaramatongo, ari byo bimenyetso bigaragara ahantu hahoze abantu mu myaka ya kera. Batangiye kubona ibimenyetso by'uko inkuru zo muri Bibiliya zivuga kuri iyi mijyi zabayeho koko. Uyu muriro wamanutse mu ijuru ukayisenya, waje ryari, waje ute? Abashakashatsi mu birebana n'ibisigaramatongo bahuza bati inkuru z'ubushakashatsi bwabo n'inkuru zo muri Bibiliya kuri izi ngingo. Uyu munsi hari abantu bakora intonde z'imijyi ikorerwamo ibyaha byinshi kuri iyi si. Umujyi wa 28 mu mijyi ituwe cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ku mwanya wa mbere bakashyira umujyi wa Las Vegas muri Leta ya Nevada muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bakogota amazi mu ruzi rwa Colorado no mu biyaga bikoreye. Umujyi wubatswe mu butayu ariko ukoresha amazi menshi kurusha abantu benshi bo ku isi. Ubundi bakayakoresha uko bashatse. Ni umwe mu mijyi yo ku isi aho ushobora kumara amasaha 48 utaramenya ko bwije bugacya kubera urumuri rw'amashanyarazi yaka ijoro n'amanywa. Ikinyamakuru cyitwa Wallet Hub giherutse gukora ubushakashatsi bwashyize umujyi wa Las Vegas ku mwanya wa mbere mu mijyi ikorerwamo ibyaha byinshi. Inzu zo gushimishirizamo imibiri mu bundi buryo, babaza umubare w'inzu zikorerwamo ibimeze nk'ubusambanyi ziri muri Vegas mu gukorerwamo ibyaha byinshi ku isi. Umujyi w'icyaha. Babara umubare w'abangavu baterwa inda muri Vegas, umubare w'ibikorwa by'ubwicanyi, ubugambanyi n'ubuhemu ndetse n'ubundi bugizi bwa nabi, bemeza ko uyu nguyu ari umujyi wa mbere, la ville du péché. Ku isi yose, umuntu ufite amikoro wifuza gukora ibikorwa byo gushimisha umubiri we ajya Vegas, Sodomu na Gomora. Aya ni amazina abiri y'imijyi ibiri, ariko ni n'imwe mu nkuru zivuga ku mujinya w'Imana. Uyu munsi ntabwo ari igitangaza kuba wasanga mu nteruro imwe Las Vegas na Sodomu na Gomora mu nteruro imwe. Iyo abantu bakoze ibikorwa byo gushimisha imibiri yabo mu birebana no guhuza ibitsina mu buryo bwari bwo bwose, bagakora ibikorwa byo kunywa no kurya ibiyobyabwenge batitangira, buri gihe bagereranywa n'abari muri Sodomu na Gomora. Sodomu na Gomora, aya ni amazina y'imijyi ibiri ariko yahindutse nk'igisobanuro cy'icyaha. Imijyi ya Sodomu na Gomora yari imijyi ikorerwamo ibibi byose bishobora gukorwa n'abantu. Hashize imyaka 400, ntabwo Bibiliya ivuga byinshi ku bwoko bw'ibyaha abanyasodomu na Gomora bakoraga, ariko isobanura neza iby'igihano bahawe. Bibiliya mu gitabo cy'Intangiriro hari aho ivuga iti: "Induru iterwa na Sodomu na Gomora imaze kuba ndende, n'icyaha cyabo kirakabije." Bari abantu bagomeye Uhoraho. Niba iyi nkuru yarabayeho, yabereye hafi y'inyanja yitwa Mer Morte mu gihugu cyitwa Jordani uyu munsi ni mu burasirazuba bwo hagati. Imana yagushije imvura y'umuriro kuri iyi mijyi y'icyaha, irashyira kongoka n'ibiyirimo n'abayirimo bose. Gusa ibi ngibi ntabwo abantu babizi ijana ku ijana. Ni mu myaka myinshi mbere y'uko Musa akura abayisraelite cyangwa se abayisraeli mu Misiri mu buretwa. Dukurikije uko Bibiliya mu Itangiriro ibivuga, iyi nkuru yabayeho mu gihe cya Aburahamu. Bibiliya ivuga ko abantu bo muri ubu bwoko bwa Aburahamu babagaho barwana hagati yabo bapfa inzuri. Aburahamu yari umuyobozi w'ubwoko bw'abantu batagiraga aho batura, babagaho bagenda hanze y'imijyi. Mu rwego rwo gukemura aya makimbirane yahoragaho, Aburahamu n'umwishywa we witwaga Loti bafashe icyemezo cyo gufata inzira ebyiri zitandukanye, buri wese acukwe ajyanye n'abantu be.
imiji y'iki gihe yabaga ituwe n'abantu bakabaka mu gihumbi. Umuji wabaga uzitiwe nk'urugo, kandi iyo miji ikaba izitiwe n'inkuta zikomeye cyane. Loti yagiye gutura mu kibaya cyari gituranye n'umuji witwaga Sodomu, bivuze ko uyu muji wa Sodomu wariho mbere y'uko Loti hagera. Yarawuhasanze aza guturana nawo. Ibi biri muri Bibiliya, ariko muri twebwe abantu bo muri iyi myaka ya vuba nta muntu wari warigeze avuga ko aho ibi byose byabereye hageze. Umwe mu bakoze ubushakashatsi ku bisigaratongo byo hafi ya Mer Morte. Certains de ses accompagnateurs devaient certainement rechercher. Bamwe mu bari baherekeje William Albright bagombaga gushakisha ahantu hahoze ari Sodomu na Gomora, cyangwa se imijyi yarimburanywe na Sodomu na Gomora. Bifashishije inkuru zo muri Bibiliya, bashakiye mu gice cy'amajyepfo y'iburasirazuba ya Mer Morte. Mu gihe ubushakashatsi bwabo bwari bwerekeje ku musozo, bavumbuye ahantu hitwa Babedra. Ils sont tombés sur le site de Babedra. Uyu ni Dr. Thomas Schaub. Babedra ni agace kabayeho mu myaka 300 mbere y'uko Yesu Kristo avuka, ariko nta kintu kigaragaza ko uyu wari umujyi, ahubwo bikekwa ko byari nk'irimbi. Kugeza igihe umushakashatsi mu birebana n'ibisigaratongo witwa William Albright yajyaga kuri iyi nyanja yiswe Mer Morte mu 1928. Iki gihe William Albright ahangaye hasanze ibisigazwa by'imibiri myinshi biri munsi y'ubutaka, ariko abura amikoro yo gukora ubushakashatsi ngo arebe igihe abo bantu bashyinguriwe aho hantu n'igihe bapfiriye. Arabyihorera. Abandi bashakashatsi barimo n'uyu nguyu twumvaga mu kanya Thomas Schaub, nyuma y'imyaka 40, ni ukuvuga mu 1968, basubiyeyo noneho bagiye gukora ubushakashatsi kuri ya mibiri. Basanzemo imibiri y'abantu, amavaze, utubindi, imitako ya zahabu, basanzemo ibice by'imbaho bisa naho ari byo batwaragaho imirambo. Bavumbuye imva cyangwa sirimbiri ipima metero 15 z'uburebure na 7 z'ubugari. Ni nk'imva rusange. Aba bashakashatsi barapimye basanga iryo ngiryo ryaririmbi ryakoreshejwe mu myaka 1000 mu gihe cya Aburahamu no mu gihe cy'irimbuka rya Sodomu. Ahagana mu mwaka w'1350 mbere ya Yesu Kristo, nta kintu na kimwe cyashoboraga guhuza iyi mva n'irimbuka rya Sodomu usibye iki ngiki ngiye kuvuga. Bisa naho muri iki gihe aka gace kari gahagaritse guturwamo. Gushyingura muri iyi mva ya Babedra byarahagaze, niko ibimenyetso bibigaragaza. Bivuze ko ibipimo byafashwe byagaragaje ko gushyingura muri iyi mva byahagaze mu myaka 1400 mbere y'uko Yesu Kristo avuka. Nta muntu uzi impamvu iririmbi ryafunzwe icyo gihe. Ntabwo ari iririmbi cyangwa simva rusange yabonetse ahangaha gusa, kubera ko hafi yaho amabuye ageretse ku yandi bigaragara ko hari hubatse, havumbuye ibisigazwa by'amazu y'abantu. Ahangaha niho bavumbuye urukuta rw'amabuye rwubatswe mu myaka 300 mbere y'uko dutangira kubara ngo umwaka wa mbere, ubwo ni mbere y'uko Yesu Kristo avuka. Bahasanze kandi indyo zagiye ziva ku nkono cyangwa se amavaze n'utubindi. Urwo rukuta rwari hafi yaho bavumbuye ryarimbi cyangwa simva rusange. Hafi y'urwo rukuta barahacukuye, maze hasi mu butaka bagenda babona imirongo y'inkuta bisa naho hari amazu cyangwa se inzitiro. Inkuta zigaragaza hari hatuye abantu mu myaka 300 mbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi mu gihe cya Aburahamu. Izo nkuta zikaba ziri ahantu Bibiliya igaragaza ko ariho hari Sodomu na Gomora. Yari imirongo y'amabuye bisa naho ari fondasiyo zari zikoreye inkuta z'amatafari. Bapimye ibikoresho bahavumbuye basanga ahagana mu mwaka w'1350 mbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi, aha hantu naho harahagaritse guturwa. Muri buku buryo ibipimo byagaragaje ko ryarimbi bavumbuye hari igihe ryageze kuri shinguramo bigahagarara, niko byagenze no kuri ibyo bisigaratongo bavumbuye. Ni iki cyabaye ku bantu bari batuye ahangaha Babedra cyatumye bavira ku isi cyarimwe cyangwa se bakimukira rimwe? Ikibazo cyari gisigaye hano ni ukumenya ikintu cyabaye ku bari batuye imbere y'izo nkuta bakavira ku isi cyarimwe, iyo Bibiliya ihuje n'amateka yabayeho. Les sites de Babedra, agace ka Babedra ndetse n'ibice by'amajyepfo y'iburasirazuba bya Mer Morte hari ahantu heza cyane. Ibi ni ibice byatuwe ahagana mu kinyagihumbi cya gatatu birekeraho guturwa ahagana mu myaka y'ibihumbi 2000 mbere ya Yesu. Ndatekereza ko twese dushobora kwemeranya ko abari batuye ibyo bice bari Abanyakanani. Babedra yaba ariyo yahoze ari Sodomu? Dr. William Dever ni umunyamateka wanditse igitabo yise Aux origines d'Israël, quand la Bible dit vrai. Kanani yavuze ni muri Israeli, Jordania, Libani ndetse n'ibice bimwe na bimwe bya Siriya. Abantu bo mu bwoko bwa Aburahamu murabibuka. Ku bantu banditse Bibiliya, Abanyakanani ntabwo bari abantu beza.
babandi babagaho bagenda bavugaga ko abanyamujyi bikanani bari abantu bamunzwe na ruswa n'ibindi byaha abantu babayeho badatuye bakabaho bigendera bararaho bageze bashaka ibitunga amatungo yabo nabo ubwabo ibyaha bakora byagabanuka ibibi bakoraga ni urugero rwiza rw'imibereho abantu bagira iyo bamaze gutura baramutse bahisemo gutura bagahitamo ahantu hamwe bakahatura bakaharara bakakorera ibikorwa byabo bya buri munsi muri make bakarema ibyaro hatangira kuvuka ibyaha runaka noneho iyo bya byaro bihindutse imijyi ibyaha byikuye inshuro nyinshi twese tuzi neza hagati yo mu cyaro no mu mujyi ahaba ibyaha byinshi hariho icyasaga n'igihangayikishije aba bantu bo mu bwoko bwa Aburahamu ni uko Loti wari umwishywa wa Aburahamu yari yaravuye mu mahema yari atuyemo hafi y'umujyi wa Sodomu ajya gutura muri Sodomu mu mujyi rwagati Bibiliya ivuga ko Aburahamu yari atuye hafi y'ahitwaga Ebroni nawe yaba yari yarahindutse nk'abandi banyamujyi bose ngo hari abamarayika babiri baje baza kumureba bamubwira ko bagiye gusenya Sodomu na Gomora kubera amabi yahakorerwaga niba hari abantu bake b'intungane bayituyemo Aburahamu ngo yasabye Imana kugirira impuhwe iyo mijyi yari abizi neza ko umwishywa we Loti we n'umuryango we bari batuye muri uyu mujyi Aburahamu yahise atangira kugirana ikiganiro n'Imana yakekaga ko bari mu ntungane nke zishobora kuba ziri muri iyo mijyi nusanga muri uriya mujyi harimo intungane 30 nabwo uzawusenya nshakira intungane 20 zonyine ubundi ndagira impuhwe ntagira mijyi nyisenya iki gihe Imana yashoboraga guciririkanya ikaba yanisubiraho mu bwumvikane igihe irimo kuganira n'umuntu w'umuhanga mu guciririkanya nka Aburahamu Aburahamu arayibwira ati nkuboneye 10 se ntabwo wagira imbabazi mu rwego rwo gukora ibarura ngo harebwe umubare w'intungane ziri muri Sodomu Imana yohereje abamarayika babiri muri uyu mujyi bari bateganije kurara hanze bagenda ariko bageze imbere y'inzu ya Loti wa mwishywa wa Aburahamu wari intungane imwe rukumbi yari muri Sodomu ababonye arabasanganira abikubita imbere ati ndabinginze ba databuja nimwinjire mu nzu y'umugaragu wanyu muharare buke mwoge ibirenge ejo muzazinduke mugenda iryo joro baraye aho ngaho ariko mu ijoro abandi basodomite cyangwa se abaturage ba Sodomu baraje bakomanga kwa Loti bamusaba kubaha abo bagabo babiri ngo babasambanye niko mwitangirira igice cya 19 handitse baramusubiza bati have tubise Loti arabinginga ataba bagabo rwose nimubareke abanyasodomu ibi ntabwo babikozwaga ibi byanditse ku murongo wa 9 w'igice cya 19 mu itangiriro baturugabo rwaje rusuhuka none rwigize umucamanza turakugirira inabi rutiyo tugiye kugirira babandi basunika Loti cyane begera urugi benda kurumena ibi byasaga n'igitonyanga cyanyuma kije gusembereza icyari kigiye kuzura Loti yageze naho abasaba kubaha abakobwa be babiri ngo babasambanye aho gusambanya abo bamarayika babiri Imana yahise isaba Loti gufata umuryango we bakava muri uwo mujyi kubera ko wari ugiye kubamo ibyago ikibazo cyo kumenya niba izi nkuru zivugwa na Bibiliya ari inkuru z'amateka zabayeho koko ni ikibazo kiri mu mpaka kuva mu binyejana by'imyaka bishize kugeza na n'ubu abandi bakemeza ko inkuru ya Sodomu na Gomora ndetse n'indi mijyi yo muri icyo kibaya ndetse n'irimbuka ryayo ari nk'ikigereranyo cy'imijyi yose yagiye isenywa n'ibiza muri icyo gihe iyi mijyi yabereyeho hari abashakashatsi bemeza ko izi nkuru zabayeho kubera ko inkuru zose zivuga ku Bayisraelite cyangwa se Abayisraheli zanditswe ahagana mu kinyejana cya 7 n'8 nyuma ya Yezu ubwo hari hashize 100 y'imyaka bibayeho kuva isi yabaho hari imijyi yagiye isenywa n'ibiza umujyi wose uko wakabaye ukajya hasi ku mpamvu zitandukanye nta mpaka na nkeya zirimo ko iyo hari umujyi usenywe n'ikiza ugasenywa ahandi urindi muka biba bishoboka ko inkuru zivuga ku isenyuka ry'uwo mujyi zizahererekanywa mu bisekuru n'ibisekuru rimwe na rimwe zikagenda zinahindurwa bitewe n'imyaka zimaze ku itariki ya 6 ndetse n'iya 9 z'ukwezi kwa 8 mu 1945 Leta Zunze Ubumwe za Amerika zateye ibisasu bya kirimbuzi mu mijyi ya Hiroshima na Nagasaki mu Buyapani iyi mijyi nayo yahindutse umuyonga iki gihe iyi mijyi nayo yari irimbutse mu 1996 umujyi wa San Francisco mu majyaruguru ya California washyizwe hasi n'umutingito bavuga ko iki gihe nta buye ryasigaye rigeretse kurindi iki gihe uyu mujyi wari urimbutse mu kwezi kwa 10 mu mwaka wa 1979 ikirunga cya Vesuve muri Pompeii mu Butaliyano cyararutse umujyi wose wisanga muri metero 6 munsi y'ivu uyu mujyi wari urimbutse
mu mwaka w'1945 mbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi, igihugu cyitwaga Carthage ari cyo Tunisia y'ubu ngubu cyahoze ari igihugu cy'igihangange gikomeye mu isi. Icyo gihe iki gihugu cyarwanye n'ubwami bw'abami bw'abaromani, maze umwami w'abami w'abaromani witwaga Scipio Aemilianus ategeka ingabo ze gutwika Carthage. Batwitse uyu mugi ku buryo icyari kiwurimo cyose, cyaba igihumeka cyangwa se kidahumeka, cyahindutse umuyonga. Iki gihe Carthage yari irimbutse. Ejo bundi mu 2005 umuyaga wiswe Katrina washyize ku butaka kandi utuma amazi arengera Nouvelle Orléans muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mugi wari urimbutse. Ibi biza byose byagiye bisenya iyi migi. Hari abantu babyita acte divin cyangwa se ibikorwa by'Imana, abongereza babyita acts of God. Abaturage babayeho mu gihe cya Sodomu na Gomora, iyi nyito bari kwemeranya nayo cyane, acts of God. Iyo usomye Bibiliya ubona ko ibiza kamere byafatwaga nk'ibikorwa by'amayobera menshi. Ibikorwa nk'ibi babifataga nk'ukwigaragaza k'ububasha bukomeye bw'Imana. Bwana Stephen Omeyara n'umushakashatsi mu by'ibirunga batekereza ko ibiza kamere byabagaho mu myaka 2000 imbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi, igihe nta bumenyi bw'isi bwariho, kenshi byagiye byandikwa muri Bibiliya nk'ibigaragaza uburakari bw'Imana. Nibyo, handitse neza ko Imana yagushije imvura y'umuriro. Umuriro uturuka mu ijuru ugwa ku isi ukongora ibiriho byose muri iyo migi. Mu nkuru z'ibiza zose zabayeho, harimo ihura neza neza n'irimbuka rya Sodomu na Gomora. Muri Bibiliya yera mu itangiriro igice cya 19 umurongo wa 24 haranditse hati: maze Uwiteka agusha kuri Sodomu ni Gomora amazuku n'umuriro bivuye ku Uwiteka mu ijuru, atsemba iyo midugudu yose na cya kibaya cyose n'abayituyemo bose n'ibyameze ku butaka. Harabemeza ko Sodomu na Gomora ari rwo rugero rwiza rw'iruka ry'ikirunga rwanditswe muri Bibiliya. Sodomu na Gomora, iyo bavuze imvura y'umuriro, abahanga mu by'ibirunga bashobora guhita batekereza iruka ry'ikirunga. Ibiranga iruka ry'ikirunga byose bivugwa mu irimbuka rya Sodomu na Gomora. Umutingito w'isi, umucanga n'umukungugu bitumuka, umuriro mwinshi, imvura y'amabuye n'ivu, ibikoma by'umuriro, byose hamwe nibyo byari bigize irimbuka rya Sodomu na Gomora. Gusa nta kintu na kimwe kigaragaza ko mu gace ka Sodomu na Gomora hari ibirunga mu gihe Bibiliya yanditswe. Nubwo nta kirunga cyari gihari, ariko hafi aho ngaho hari undi mugi wasenyutse mu buryo bigaragara ko wasenywe n'ikiza kamere gifitanye isano n'ubumenyi bw'isi, ku buryo bikekwa ko ari nacyo cyabaye ku mugi wa Sodomu. Umugi wa Yeriko. Yeriko bavuga ko ari wo mugi wa mbere wabayeho kuri iyi si. Uyu mugi wa Yeriko wari wubatswe ku cyitwa faille géologique hashize imyaka 10,000. Bibiliya ivuga ko hari umwe mu bashefu b'aba Israelite cyangwa se aba Israeli witwaga Yosua wigeze kwigarurira uyu mugi wa Yeriko, ariko awigarurira nyuma y'uko inkuta zari ziwuzitiye zari zimaze kurindimuka mu buryo bw'amayobera. Iyo haza kubaho uduhigo twa Guinness turebana n'imigi, Yeriko yari gufata umwanya wa mbere. Niwo mugi wari wubatse ahantu hadakwiye kubaka umugi. Aba enjeniyeri bariho icyo gihe bagomba kuba batarabitekerejeho. Uyu munsi Yeriko irahitwa West Bank, agace gahora karwaniramo Palestine na Israel. Munsi y'ubutaka mu birometero 2,900 munsi yacu hari bimeze nk'amatapi cyangwa se ibyo wagereranya n'ingata isi iteretseho byitwa plaque tectonique. Bihora bigenda ariko bigenda ku muvuduko muto cyane. Nubwo bigenda ku muvuduko muto cyane, hari igihe bigera bibiri muri byo cyangwa se birenze bibiri bigahura. Kubera ko twebwe duteretse kuri ibyo bintu byitwa plaque tectonique, iyo bisekuranye isi irinyeganyeza nyine hakaba umutingito. Aho bisekuraniye neza neza niho bita mu izingiro ry'umutingito cyangwa se epicentre. Umugi wa Yeriko rero wari wubatse hejuru y'umututu nk'uwo nguwo. Ni agace k'ubukerarugendo mu by'amadini. Hari igihe rero haba umutingito w'isi, isi ikisatura, ubutaka bugasaduka bugakora umututu wa rutura ariwo bita faye. Muri Bibiliya iyi nkuru itangira ingabo za Yosua zari zigizwe n'abanyacyaro biragiriraga intama batakundaga abanyamujyi kubera ko abanyamujyi babaga mu byaha. Izi ngabo zagombaga kwambuka uruzi rwa Yorodani kugira ngo zigere kuri uwo mujyi wa Yeriko, umujyi w'icyaha. Zisanze ku nkombe kandi zidafite ubwato bwo kwambuka. Na hano kuri Yorodani byabayeho. Uruzi rwa Yorodani muri Isiraheli ruri mu gace kitwa Damia. Ako kanya zikibaza uko ziri bwambuke, hahise haba umutingito w'isi.
ibyakurikiyeho birasa neza neza nk'uko byagenze igihe Musa yahungishaga abayisraelite bava mu Misiri. Amazi y'inyanja yaritandukanije, ayo hepfa guma hepfo nayo harugura guma haruguru. Nibyo bibaho kumutingito ushobora gutuma umugezi uhagarara ugacikamo inzira amazi akigabanyamo kabiri. Ushobora gutuma ubutaka buhindura ubutumburuke, umugezi ugahindura icyerekezo, amazi agatemba sa nazamuka, ahazamuka gahakamanuka, ahamanuka gahakazamuka. Mu 1811 byabayeho ku ruzi rwa Mississippi ruhindura icyerekezo rutemba ruzamuka. Ibi byarabaye muri Damia, hajya haba imitingito ikomeye. Umutingito ushobora kuba mu mugezi cyangwa se mu ruzi, ugahagarika amazi mu gihe cy'iminsi igera kuri ibiri. Amazi agahagarika gutemba, ayo hepfa akagumaho nayo haruguru akagumaho ngaho, hagati hagacikamo inzira yumutse, abantu bakaba bakwambukira ku mucanga. Agace ka Yorodani kitwa Damia, ari naho havuye ijambo ry'icyongereza dam, risobanura urugomero, aricyo gikorwa cyo kugomera amazi y'umugezi cyangwa se uruzi ukayazitira ntatambuke. Ibi nanone bijya gusa n'ibyabaye ku ruzi rwa Yorodani mu gihe ingabo za Yosuwa zari zigiye kwambuka. Rwacitsemo kabiri, ingabo za Yosuwa zambukira ku mucanga. Hari abanyamateka banditse ko ubwo ingabo za Yosuwa zari zigeze ku nkombe y'uru ruzi zishaka kwambuka zijya mu mujyi wa Yeriko, byahuriranye n'umutingito wagabanijemo aya mazi kabiri, hashira iminsi ibiri bikimeze uko nguko, bityo bashobora kwambuka. Un tremblement de terre et buri gihe umutingito wisubanzirizwa n'urusaku rw'ibintu utamenye ibyo ari byo. Bamwe mu bantu babonye umutingito urimo kuba bavuga ko hari n'ubwo ubona ibishashi by'umuriro. Hari abandi bavuga ko bumva urusaku nk'urw'indege cyangwa se inkuba ivugiye kure. Ou encore un éclat de tonnerre au loin. Bemeza ko ibingibi ari byo byarindimu uyu mujyi wa Yeriko. Mu gice cya gatandatu cy'igitabo cya Yosuwa muri Bibiliya Yera havuga uburyo izi ngabo zagose uwo mujyi wa Yeriko zari zimaze kwinjiramo zikawuzenguruka mu gihe cy'iminsi itandatu. Ku wa karindwi zari zitegetswe kuvuza amahembe, abantu bagasakuza cyane, ubundi inkuta z'uwo mujyi zari zikomeye cyane zikarindimuka. Abayisraelite cyangwa se Abayisraeli bakinjira muri uwo mujyi bagasenya ibiwurimo byose kubera ko hari umujyi w'icyaha. Urusaku rwabayeho mbere y'uko izi nkuta zirindimuka narwo abanyamateka barusobanura baruhuza n'ikiza kamere. Aka gace ka Yeriko kabayemo imitingito myinshi mu myaka ya mbere ya Yezu, kandi n'ubu ngubu biracyahaba. Bibiliya ivuga ko abayisraelite binjiye muri uyu mujyi bakawutwika ugakongoka. Nta kintu na kimwe basahuye, niko bari bategetswe. Abashakashatsi mu bisigara tongo hano hahoze uyu mujyi bahasanze uburo ndetse n'ingano n'ibindi bihingwa byabaye munsi y'ubwo butaka mu bihumbi by'imyaka, babivumbuye ejo bundi mu 1968. Muri iki gihe abantu nta bumenyi bari bafite bwo gusobanura ubumenyi bw'isi ndetse n'ibigize isi bishobora kuyituraho. Muribuka wa mututu cyangwa se fayi twigeze kuvuga ko uyu mujyi wari wubatse hejuru? Uwo mututu waramanukaga ukagera mu majyepfo, ukagera mu yindi mijyi ibiri ariyo Sodomu na Gomora. Muri kiriya gihe iyo habaga imitingito, inkubi z'imiyaga cyangwa se imyuzure, ubwo byabaga ari umujinya w'Imana. Muri biriya bice byo mu burasirazuba bwo hagati birimo Iraq, Isiraeli ndetse na Palestine na Siria na Jordani, ni ibice bibamo peteroli nyinshi cyane ndetse na gaze kamere. Muri Iraq y'ubu ngubu hari agace kitwa Mashkan Shapir. Ahantu hari gaze na peteroli haba hari ibyago ko rimwe umutingito ushobora kuba hakagira gaze na peteroli binyura mu mitutu bikagera ku isi hejuru ku butaka. Kuba peteroli cyangwa se gaze yazamuka ikagera ku butaka ntacyo bitwaye, ariko iyo hagize agashashi k'umuriro gahura nayo wenda ikazamukira nko mu gikoni cy'umuntu, umuriro uraturika ugacucumuka mu butaka nk'aho ari ikirunga kirimo kuruka, kandi bikaba bityo aho uwo mututu unyura hose. Uyu mujyi wa Mashkan Shapir bari barawubakishije amatafari y'ibyondo, amatafari y'ibyondo adashobora gufatwa n'inkongi. Uyu mujyi wari wubatse hejuru y'ibirombe bya gaze na peteroli. Gaze na peteroli byihuje birimo bituruka mu butaka bigahura n'umuriro hano ku isi, biratumbagira umuriro ukagera mu binyacumi bya metero ukamanuka ku isi umeze nk'imvura. Bitekerezwa ko ibyabaye ku mujyi wa Mashkan Shapir muri kiriya gihe ari nabyo bitiriye Sodomu na Gomora. Kubona ibirimi by'umuriro bisohoka munsi y'ubutaka bikazamuka mu mametero menshi mu kirere bikabera rwagati mu mujyi
ibyotsi by'umukara bicucumuka bigapfukura muri rw'izuba n'inyenyeri. Ni isura bakwereka ubaye uri mu mwaka w'ibihumbi bitatu mbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi. Nta kindi gisobanuro wabiha usibye imperuka cyangwa se igihano cy'Imana ku bubi bw'abantu. Mu mwaka w'igihumbi na magana cyenda na mirongo cyenda, Iraq yayoborwaga na Saddam Hussein yashinje Kuwait kuyiba peteroli. Icyo gihe hari mu ntambara bise Guerre du Golfe. Saddam yahise afata icyemezo cyo gutwika ibirombe bya peteroli y'Abanyakuwait byose. Yatwitse ibirombe birenga 700 icyarimwe. Uze kureba kuri internet amashusho y'uwo muriro uko wari umeze, uraza kugira igitekerezo cy'uburyo Sodomu na Gomora bishobora kuba byari bimeze. Bitekerezwa ko ibi ngibi byabaye ku mujyi wa Mashkan Shapir, ari nabyo byabaye ku mijyi ya Sodomu na Gomora. Nadusoreje iki gice cy'ikiganiro, ikiganiro tubashimira kuba mukurikira.